Sha, nanjye uyu mujinya nabonye rero izi ntare za APR zifite, Gasogi igomba kwitonda cyane. Match rero baraza basabwa ibitego bibiri, ntabwo bari bubashyire ku gitutu abasore b'ikipe ya APR. Oya, bibiri kuri APR ni ibitego batsinda mu buryo bwisubiramo, kuko ugiye kureba nk'imikino myinshi APR yagiye itsindamo ibitego bibiri ni myinshi. APR ni ikipe iscoringa, ni ikipe itsinda ibitego. Ku ikipe ya Gasogi yari yatsinze umukino ubanza igitego 1-0, ariko ni muri cya gihe médiane ya APR wabonaga ko nayo nubwo bari barahanye uno mutaramu. Dauda. Dauda, nibyo, discipline ni ngombwa, ariko nanone buriya ari hagati muri saison wahanye umuntu utari buze kugura umusimbura we ngo umushyiremo, hari igihe icyuho cye kigaragara, kuko hari impamvu aba ari muri ekipe yawe. Bita Dawuda ngo ibintu byo kugenda muri coaster n'abandi bakinnyi ntabikozwa. Ariko se atagenda muri coaster? Aravuga ati: "Ngiye kugenda mu modoka y'abakinnyi bose muri rusange, naraye nziguyeho ahantu." Kugenda gute? Za ndani naraye nguyeho, kugendana na bagenzi be mu modoka imwe. Ndetse Aravuze ati: "Ibi ni ibintu abyangira iki se? bingora cyane." Abyangira iki se? Ati ni ibintu- Muri iriya ndege ya APR. Ati: "Ni ibintu bingora cyane." Ati: "Ntago mba ndi protégé." Icyo kintu uzi ko icyo kintu ari Ati: cyo. "Ntago mba ndi protégé." Ati: "Buri gihe iyo nyivuyemo mvamo numva mfite amavunane, naniwe, ntameze neza." Mana nyagasani, ibi bintu by'abakinnyi ni ibiki koko? Iyo niyo Ghana. Ubundi muri Afurika Njye ni amakuru yizewe, naraye nguyeho ahantu nyuma ya match. Muri Afrique de l'Ouest, ako kantu Ghana nyine bakayiziho. Ghana igira akantu ko kwiyumva nyine ngo nibo bazanye indépendance muri 57, ngo babimburiye abandi. Kwame Nkrumah. Bajya babivuga ngo hari n'umugani bavanga: "I can show you my Ghana side." Umunyegana ariyumva. Ese yavuye muri Samaritex, ni ekipe yari izamutse mu cyiciro cya mbere uwo mwaka, itwara igikombe cya shampiyona. Ntabwo ari umuntu wa Hearts of Oak, si umuntu wa Asante Kotoko de Kumasi. Ese bisi zo muri West Africa ko tuzizi, n'iriya mihanda, iriya ndege ifite na AC imubangamiye he? Ya, Ninde Dauda. se n'abakinnyi bagenzi be bakina none se ko basangirira hamwe, ko bajyana muri mess bagasangira, ko barara hamwe se muri hoteli? Aya, aha ngaho Dawuda Dawuda ashobora kuba ari amaze gukora gukorogana. amakosa Ari muri gukorogana. APR mwihanganiye kabiri. Kabiri kararenga, kabiri gusa. Oya. Nyine bamuhaniye. Ko baramuhaniye baranihangana. Ibyo byose biba birimo reka. Bya bindi byo mu Misiri n'ejo bundi bamuhagarika bamujyana mu ntare. Ahubwo n'andi makosa yandi barimo baba birengagije. Ubwo nabyo nanjye nabisimbutse. Muri Tanzania se kutabivuze? Ndi sure neza ko ntabwo ya gatatu bizabaho. Ariko none Yagenda mu modoka nashaka ashaka Benz cyangwa ashaka iki. Ubundi hari impamvu. Bwa gatatu Hari ntibizabaho. impamvu yitwa ekipe. Ekipe igomba kuba irimo inclusiveness, nyine kugira ngo abantu bose bisangemo. Mwiyumvanemo. Urumva ni personnalité ziratandukanye, ariko mukora ibishoboka byose mwese mukiyadapta kuri structure ya ekipe kugira Nyine ngo ubuhanga mufatwe bwa kimwe. Dawuda uzi twese tuzi, Samiri, ubuhanga twese tuzi duhurizaho nibwo bwatumye yihanganirwa muri buriya buryo. Nibyo nyine. Ariko hari aho bizagera ntibikunde. Hari igihe Ni umusoliste. Ibyo tuvuga ngo abasoliste ngo ubuhanga baragorana. Cyane. Kandi ngo Kubera ko bavuga ati: "Nimbura muri bande, muri groupe." Kandi gitari solo itabonetse hari igihe Ntabwo bitaryoha. none nta wundi muntu ushobora gukirigita iriya mirya Bameze nkanjye. nka ba bandi bo muri korali bantona. Urumva agakererwa muri répétition, agakererwa mu bintu byose, avuga ati: "Ntawe uzansimbura." Nawe rero Bazanyigira. akirirwa mu myitozo. Ariko Dawuda ngiye kuri we Akayisiba. niba ashaka no kuvana muri APR aracyafite imyaka mikeya, kandi buriya APR muri Afurika, tureke kuvuga ngo no muri East Africa gusa, APR muri Afurika iri mu makipe ahemba neza kandi mu buryo buri ku murongo. Urebye icyo bita impuzandengo y'ibijyanye no guhemba, APR yaba iri mu makipe nka 30 ahemba neza muri Afurika, tutashyizeho biriya by'amakipe Aya, nk'ibisigo. amakipe yo mu Barabu agira gutya ntaguhe recrutement, akakubwira amafaranga muzahembwa mu mwaka, n'igihe umukire ahinduka bagahita babisenya. Ariko kuvuga ngo ikipe ifite structure ihamye itanga recrutement, ikaguha ikagushyira muri bavuga condition ibyo. ushaka n'ibiki byose. Thierry Froger, Samiri, yaravuze ngo APR FC, iyi kipe nubwo ntandukanye nayo, iri mu makipe atarenze atatu muri Afurika abaho neza. Aya atatu yarakabije. Ngo noneho zandane za Umva APR. ukuntu yavuze se, yavuze ngo kubaho neza mvuga, urumva amwe ati APR ahantu iba muri Na condition condition ibamo. ishyiramo n'abakiriya n'umukiriya ushaka kwibana ahantu bamukodeshereza Froger abana heza. yavuze ngo natoje amakipe menshi akomeye kandi nayo ntatoje ndayazi. APR muri eshatu za mbere muri Afurika zibaho neza muri condition nziza. Yavuze ngo APR ishobora kwitoza gatatu ku munsi. Ntawe igishije inama. Kubera ifite ikibuga cyayo, ifite gym, ifite ibiki. Avuga ati APR iri ibyo kurya byose yifuje, ishaka, Ndayibuka sha muri bijyanye n'icyo ishaka. Muri Covid Urumva? bagiye Bugesera, bari muri cya kibisi cyabo cyiza, ukabona abantu bamaze gukina match bagiye kureba nk'indi match, buri wese afite utubogisi tubiri, yarya, yabyihorera, yabitanga, ubona uburyo babaye hejuru y'amafaranga menshi bahemba, barenzaho ibaho mu buryo n'ibindi bintu birenze. Butabaho, burenze ikipe Five y'umupira star w'amaguru. lifestyle. Five star life. Nka piramide bahuye, ati piramide buriya buzima APR ibamo, piramide bwayigora. Iyo yaguhembye, ziriya kipe zindi zihemba amafaranga menshi, iyo yaguhembye nta kindi uyibaza. Nta kindi yibaza. Ariko hano baguha inzu, baka Nta kintu na kimwe Ukuvuga ngo bataguha. Ruvuya ku byerekeranye n'iyi match tuyivaho, umuntu witwa Taleb afite akazi gakomeye cyane, kuko Taleb nubwo muri shampiyona naho akiri mu ngamba, arimo ariho ahangana n'aba banyasudani, ariko burya gutwara shampiyona ari uko ubaye uwa mbere mu ma ekipe yo mu Rwanda, Nabyo bizaba nabyo bifite harimo akandi akantu Kano kameze gapfunwe nyine, k'agapfunwe, ntabwo kabura. Nibyo. Ni ukuvuga ngo rero ku gikombe cy'Amahoro byaba bibaye icyo bita scandale aramutse akuwemo na Gasogi. Buriya Ntabwo yakora. amabura Urumva yaba ari amahano. Niyo mpamvu iyi match y'uyu munsi Asabwa kuyitsinda. nta kosa, ko byagenda uko ariko kose. Arasabwa kuyitsinda. Ndekekeza nta mukinnyi abura mu bakinnyi b'ingenzi usibye Ntawe. wenda Pierre umaze iminsi yarwaye. Na Clement. Na Clement. Na Clement. Kandi buriya umusimbura wa Clement nawe amaze iminsi agira umwanya wo gukina, kuko yavunikiye kuri match ya Rubavu, bivuze ngo bakinnye izindi match, aciyemo match imwe niba nibuka neza. Ariko Clement zandani mfite, Clement, umuntu witwa Claude niyo mugabo n'umuntu witwa Ruboneka, umwaka utaha urabona ibi bintu za Hilal zaje zikomanga amakipe Clement ntabwo yongereye. yo mu Barabu n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Umwaka utaha Clement we rwose amakuru yizewe yarabuze ati amafaranga Abarabu bari kumpa ni aya ngaya muri APR, nanjye niyo nkeneye. Ariko ngo APR ifite na gahunda yo kuzamura amafaranga iha abakinnyi bayo bakomeye b'Abanyarwanda. Clement ubu ngubu ni 250,000 by'idolari, niho négociation ziri so far. Ariko niko mbyemera njye mu 250,000 by'amadolari Mu ku meza. Mu mupira n'ubundi Kacyiru. Mu mupira n'ubundi nta nationality ibamo iyo umuntu ari guperforminga neza. None se hari igihe umukinnyi aba akina imbere mu gihugu ariko ari ku rwego mpuzamahanga? Dufate nk'urugero, none se Sergio Ramos ari muri Real, wari buvuge ngo kubera ko ari Umwespanyol ngo reka duhembe ngo Varane ngo amafaranga menshi kuko ari umunyamahanga, ngo uyu nguyu tugire umukinnyi? Agakwiriye kuba areberwa mu musaruro atanga, niba ari umwenegihugu. Iyo rero iki ni ikibazo cy'imyumvire nyine. Yego, niba ari umwenegihugu, none se muri Afurika y'Epfo uzabaza amafaranga bari abamudaho bahemba? Mu myumvire ya none ahangaha y'abantu bari mu nzego z'umupira wacu, ntabwo Jihadi ubu ngubu arimo gufata kimwe na Ruboneka. Ah, kubera ko ari kuva gukina hanze. Kuba bavuye gukina hanze, icyo ni kimwe. Icya kabiri, muri shampiyona uvuye hanze ni zahabu, uwacu ni umuntu usanzwe. Ubu Suwane agahembwa amafaranga menshi uwacu kuruta ni umuringa. Ubu Suwane, ubu ariyo umusuwane agahembwa amafaranga Iyo menshi kuruta myumvire Clement muri niko défense ya imeze, pe. Tugize Imana izahinduka. Oya, biri guhinduka, biri Ariyo guhinduka. umusuwane, ariyo umusuwane w'umunyamahanga agahembwa amafaranga menshi kuruta Clement None se ukina. Kamaze nkubaze nyine, katuvuge iyo APR urimo kuvuga. Niyo turi Ari Yusuwane, wibwira ko ahembwa kimwe na Yunusu? Aho ngaho rero kwaba uri kunegosiya nabi kwa Yunus. Aya. None? Ah, utagomora abakinnyi, utagomora abakinnyi, Sami, shaka kugomora abana. Oya, ntabwo ari ukubagomora. Njye ntekereza ko umusaruro niwo ekipe iba ikeneye w'umukinnyi. Cyane. Iyo bari mu Reka nk'urundi rugero. Kuko Sindi Paul Jesus ubahembwa kimwe na Vinyino. Ariko impamvu Sindi Paul Jesus yari umwana, Rayon Sport imuhaye spotlight, ariko mu gihe yaba agiye kongera amasezerano bazamuganiriza bitewe n'agaciro azaba ageze, kuko Bimeze. kuko Abanyarwanda nese nuza Muhire Kevin yahembwaga menshi kuruta abanyamahanga, kandi ariko se ajyayo 2015 ajya i Nyanza Ariko mumbwiye niyo bya yahembwaga. Keve, ndabyibuka turiho tuganira iby'Amavubi nijoro, umuntu yambwiye ati umuntu witwa Muhire Keve muri Jamus, ati no kuza muri 18 n'Imana yo mu ijuru. Wenda kubeshya. Aravuga ati muri Ahubwo birakaze. tujye ku Mavubi. Ati birakaze. Twigire ku Mavubi, banze tubwire ubwo match ya APR turanayibagezaho ni Saa 2. Saa 2 zuzuye. Aya masaha ndi kuyakunda cyane. Saa 2. Ni saa 2 zuzuye. Ni saa 12. Saa 2. Saa 2. Saa 2 zuzuye. Saa 2 rwose. Ahinduye ariko. Cyane. Kare. Warahindutse. Reba kuri ya graphique no kuri graphique ya Ubu APR warahindutse rwose. Kuri ya ntare navugaga ni isaha y'i saa 2 Munsi rwose. ya Tugwi bariho ureba. Handitsemo 20, ni saa 2 zuzuye. Abona ari saa 2. Aya masaha ndi kuyakunda cyane. Ni ukuvuga ngo izi match zirangira tujye tujya gukora Champions League. Neza, twiruka, nta bintu byo Birasaba byinshi. Ko nashaka kugenda mbere y'iminota 15, si ubwo nagenda match itarangiye? Oya, uragenda mbere, kereka bagiye muri penaliti, nibwo bya, ahubwo hari igihe bajya muri penaliti ukareba igice cya kabiri. Twaba duhiye. Ubwo abafana ba APR, mukanda *669*5, iriya stade muyuzure. Buri gihe tubashinja yuko mutaza, none ikipe ubu ngubu irabakeneye. Abafana ba APR bakunda match zo mu ntara, bagakunda match ya Rayon ku Mahoro. *669*5, mugure amatike nawe mushobora gukuramo agasoki. Koza muri iyi minsi mu kintu cya mobilisation, ikipe akomeye mu gihugu ya Rayon na APR shari iri hejuru pe, ku kintu cyerekeranye na mobilisation. Abantu babishinzwe muri APR bikubita agashyi. Kimwe mu bintu Rayon iri kubarusha Kimwe rwose. mu bintu byaguye muri APR Ngo kandi ntihabuze nk'umuntu uhita uvuga tumva abo bareye. None se sibyo, ntibigaragara? Oya, ni ibyo. Kimwe mu bintu byaguye Waba umureye, waba iki, ibyo nta kibazo, ntacyo bihinduraho. Umuntu ujya kuri stade arabibona pe. Kimwe mu bintu byaguye muri APR APR bamaze igihe bakwiriye kinini. kongera gushyiramo imbaraga, uhereye kuri Afande Kabagambe uyobora abafana, bongere bashyire imbaraga mu bintu by'ama fan club. Oya, ndaho ubutumwa Afande Kabagambe, ndaho ubutumwa Afande Ruzibiza, ndaho ubutumwa bwana Songa Mbere, ndaho Ese ubutumwa uramuheruka? aba ba Rukaka Steven, ndaho ubutumwa ba Kabange, ndaho ubutumwa abangaba bo mu mujyi wa Kigali nibo ba Rukaka nyine na Ego, wa mutaramu se Tomusoni we kuri kumusiga? Na ba Thompson. Kuri kuba ba Uruga bimeze bite? Urumva abo bose nibo bantu kubasiga. bayobora fan base mu ikipe y'ingabo z'igihugu. Hari ukuntu bashinzwe kera wabonaga ubukangurambaga. hari ukuntu kera Bashinzwe wabonaga ubukangurambaga. Hari ukuntu wabonaga kera Zone 1 ifite banderole n'abafana bayiri inyuma. Ibintu byo kuzinduka kare mugashyiraho amabanderole mukigendera, abafana ari 15, ibyo bintu mubanze mubicikeho. Rwose. Kuko wabonaga ngo Ubwitabire. Zone 1, zone Abafana baraza, 5. batuma tubiba gutyo, baraza ariko ni bake. Ni bake. Ariko Ni bake kuri Ese stade. Intare zagiye. Uzi ko na Vandame asigaye adeployinga Cyane, abapolisi bakaza bakameneka Hano amakamyo y'abafana. hano Kacyiru iyo polisi yakinye turabimenya. Iyo bavuga ngo barakwita umuriro cyangwa barakwita iki, njyewe nibashaka banyita ibyo bashaka. Intare Ariko intare zagiye. nzabivuga ko Icyo batitabira mbaza. kugeza igihe bazazira nkabivuga nabwo. Intare zagiye he? Icyo mbaza. Waye, Intare ni VIP, Intare se ziravugwa? Nyine nese mbere ntizabaga Intare ni VIP? VIP se ni VIP ushatse kuvuga Intare iki? ntizivugwa. Nese ntizabaga VIP kera bwo? Babe VIP ariko bazi. Bazi. Hari ubu VIP bazi kugira ikipe. Ikipe irabakina ngo irashaka ibitego bibiri. Cyane. Reka nisaze. Ariko reka tuvuge, reka twimagine, ibaze ari nka Rayon imaze imyaka 6 itwara igikombe cya shampiyona. Wayikizwa Stade n'iki? ukuntu yaba imeze. Wayikizwa n'iki? Narayibonye 2018 ijya mu Abafana matsinda. ba APR Yakirira mu mahoro gusa. Narayibonye ivi Burundi bajya kuyakira muri Petit Ubwo abafana Stade. ba APR rero nibyo Tekereza. ngo umurengwe wica nk'inzara. Ubwo nyine baradamara, ibikombe barabihaza, byabaye byinshi, niba batagishaka kuza. Hano umuntu ashyiraho utuntu Ibikombe tw'uno, byababanye byinshi. ngo sinzi ngo bamwe ngo barabatumiye, abandi ntibabatumira, ariko abantu bose wabatumira. APR ko ifite abafana barenga miliyoni 5, ubu wabatumira. Icyo nacyo ni ikibazo se? Nacyo kirimo, njyewe mba ngenda mbumva. Kariya kantu karavuzwe. Ngo bamwe ngo barabatumiye ngo Babaha mu guserebura n'amafaranga. ngo umwaka ngo babaha amafaranga, ngo abandi ntibayabaha. Urumva watumira abantu Ni nko bose. mu rwego rwo kwigumura. Ubwo ikibazo ni icyo ngicyo Kandi ndacyumvise. kirazira, nta mufana wigumura. Bamwe ngo barabatumiye, nanakumvise, sinzi igihe babatumiriye. Ni waba wihimye kandi ntabwo ari byo. Ariko hari umuntu ufana APR yitegerejemo amafaranga. Ategereje Songa kuzayibonamo Mbere, icyo amafaranga. mukundira abatwumva cyane, ati bonjour, ati uyu munsi umufana araba yuzuye. Aha. Okay. Ni kamera yanjye irakora neza Ase. cyane. Mbabare niba waza ubivuge. Ndabivuga cyane. Ndabamarirwa. Ijisho ry'umunyamakuru se ryaba rimaze iki? Urumva. Kera nibwo twajyaga tubara abafana mu nyirabayizabwe, twabonyemo icyatatu. Ariko se icyo kibazo uvuze niba koko kirimo? Njye narabyumvise. Kirimo, Sinkubeshya, urabizi sinkunda kugera mu bafana cyane, ariko kimwe mu byo numvise ndi Cyane kwigenda rwose. nitambukira, hari abo batumiye n'abo batatumiye, ariko sintekereza ko APR yatumira abafana bose ngo ibone ahantu bajya. Babaha amabahasha. Kereka ikoze nko gutumira abantu igakoresha nk'inama nko muri Stade Amahoro, nibwo wenda yabona bibashyira. Oya, rwose abo bantu twagarutseho bashinzwe fan base ya APR bicare, ikibazo ntabwo bakibura, niba kinahari bagikemure, abafana ba APR bagaruke kuri stade. Kugira ngo ikipe y'igihugu Amavubi bahanza umunsi wari muri press conference, mu kiganiro n'itangazamakuru hagati.